Ibintu, imirimo iba yanyishe hano. Niko bako akazi naguhaye ntiwagakoze. Nawe ureba ukuntu usarisa wicaye mu Ubwo wasanga ashaka kuvuga ngo yabwiwe. Atabwirwa. Neza, ntabwo azi aho igikoni kiri. Ubundi se we nanjye mukuru ninde? We yajya ajya mu gikoni akajya kuri Ntabwo ko yari umwana. Umwana wa Yesu ntabwo ariwe mukuru kuri njyewe. Muramushyuzanya ngo gutyo, nta soni muba mufite. Oya mama, ntabwo ari akagasuzuma. Hanze ko mujya gucakira umwana. Ndagifata aho nifatira hose ndakica. Musenzi kikesha nifata kubura ntabwo. Ndamwereka, ndamuhana ndetse. Meze mute se we? Tumeze neza kandi kuba twamushaka ko wabuze. Habaho mungezeho murambonye. Si ubwo musigaye mubaho we? Tubaho nuko ari akazi kenshi. Munkorera we. Meze neza. Neza, nta kibazo. Mbese amakuru? Se buriya ni inshuti yawe koko? Nshangiye Marine naramubuze amahari. Yego ko nagaciyeho ku muhanda, ariko mba mbona akiyemera kabisa. We buri ukemerera ibye mwakagombye wabonye nyine mwazamuganira n'ukuntu mbona akiyemera. Ariko Marine nta kibazo cye, ni ukuri. Ariko ubu ubona ukuntu agenda. Marine se nta kibazo cye, n'umwana mwiza. Ciyeho nkavugishije karanyihorera, ndavuga ati sha kanta nta nshuti karimo kabisa. Ubwo ntabwo yari yakumvise, ariko ntagateye gutyo, ntagatuye akora ibyo bintu. Marine ndamuzi. Kwirya kwiyumva ngo nukora akana ko mu bajya Marine. Wimbwira ko ari agakobwa kijya kuri kariya gashishwa, kariya gashishwa bundi ugakena namwiki. So ni umwana. Sha ntabwo ari umwana mwiza pe, nubwo ari uwo mu bakire, ariko arirya cyane. Ese yabakoreye iki ku buryo muvuga ngo ni ngo arirya, ngo ni mubi, ngo ameze ate? Yabakoreye iki? Yego kuzara. Ese umuntu azi uko yavutse cyangwa uko angana? Ego ubona ibyo agakutura. Reka ndebe. Ninjye uboshye. Ntatangwa byihorere mbese wajya kumubwira. Nana, genda ufate imbabazi utatire muteke. Ngiye kuba nduhutse, ndumva naniwe. Nawe ukore amasuku hano, ufite umushyitsi ugiye kuza kunsura. Mama. Agashishwa. Agashishwa nyine. Nuko abeza bisi muricaye mutaramiye kuri Marine. Byiza sibyo? None ese kukigo? Muri gutuka umuntu ngo nako mubyara bangahe ku munsi? Basi mubasha kurema bangahe ku munsi ku buryo wansubiza? Reka gusa urimo kubibwira. Uhetse. Twigendere basigare muri buriya busa bwabo. Nimugende, n'undi yanyu ntabwo iri ku irevo yanjye. Zuzubike amakuru y'iminsi myinshi. Meza. Yego Rwanda, none se? Izuba, tugende mu nzu mubwire, mfite story nyinshi. Ndabizi, inkuru ziba zaratubanye nyinshi, tuba dufite ibintu byinshi byo kwivugira. Karibu. Abaturage nta n'indero bafite, mbese ni gute bishyiramo umuntu nta kintu yabagize? Urabona baraje. Ah. Ndababaza ni se amakuru ya Marine, ntabwo ameruka, bahita bambwira biriya byose wumvishe, ubu nawe numiwe. Sha, nta ndero pe, sinzi ahantu barerewe, ariko ntabwo nabitindaho. Isi niko imera, nta kintu na kimwe ntekereza naba mpfa nabo. Sha, Marine mfite ikibazo mwana. Nkiza. Gusa ubona hariya hepfo ko wa mama munini mwugira amahane afite Mbwira rero. Afite umuhungu wundi bamwita Mike. Mike. Mugufi, umwe mugufi. Ah. Mani nyine bari. We se ntabwo umukunda, ni mugufi. Noneho naho hari ikintu utazi, noneho ni ihungu ya mama gira nyikubite. Ni ya yindi ya oya, ariko reka mubwire Mari, njye uriya muhungu nakubwira ngo umuhitemo, ni umwana wo mu bakire, nta kintu na kimwe wabura. Ariko Mari, washakanye n'umwana wo mu bakire. Reba nawe uriya muhungu ureshya kuriya. Urabona nabo proud iyo turi kugendana. Ese reka nkubaze, wareba indeshyo cyangwa wareba niba yabasha kugutunga akakuzanira ibyo ukeneye? Kubareshya kuriya ntaho bihuriye n'uko wa nese. Reka nkubwire Mari, aha se hari undi muremure abaye ari ikirara kiri aho. Ufasha gutya mbwira akantu nabonyeyo. Mu gitondo narabyutse nyine ndagenda, kuko niyo umuntu aba agiye ku muhanda. Uzagabanye kuntoteza. Ndatoteza umwana wanjye? None se ko ari njyewe ukoresha kandi ari njyewe mutoya, kuki udakoresha bariya bakuru cyangwa umukozi? Pawura agiye gukora amasuku, umukozi ari mu bindi byo mu gikoni. Ahubwo Pawura najyayo, umukozi asigara akora amasuku. Wose yakora iki? Njyewe nsigare ndeba filime. Eh? Mwumve ko Wajya uca ushyira mu dushyubu. Ibeshya. Impamvu umusaza wa mukuru uzajya ubahana, nzajya mu bana ko ari mfite umuhungu mukuru. Uburenganzira. Kubita.